Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe ndabasubije mwese abakurikiye ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugiye kumva ijambo ry'Imana tugiye kugira ibihe byiza turabakunda cyane kandi tubifuriza ibyiza abafite ibyifuzo mwese Imana ibahe igisubizo kandi abarwaye Imana ibakize mu izina rya Yesu reka dusenge Mwami wacu Yesu turagushimiye cyane ku bw'uyu mwanya mwiza uduhaye wo kumva ijambo ryawe ijambo ry'Imana ndakwizera kugira ngo uze wowe ubwawe Yesu wigishe ubwoko bwawe hanyuma unkoreshe igikoresho cyawe kugira ngo ibitambuka byose mwami bitambuke biguheshe icyubahiro bishorewe nawe kugira ngo bigire umumaro ku bantu bose bagiye kubyumva n'abazabyumva nyuma urakoze mwami Yesu rero kubyumvise urakomeza kugiye kubana natwe urakoze ko ugiye kudushyigikira kugira ngo imitima yacu ihembuke kugira mwami Yesu tubashe kukunezeza kandi kugira ngo ibyo tugiye kumva nonaha bifashe ubugingo bwacu maze bitubashishe kubaho neza muri iyi si dufite ibyiringiro tutihebye kandi tuzi yuko imbere yacu ari heza byamaje mu izina rya Yesu amen Yesu ashimwe turabakunda cyane tugiye kuganira namwe ijambo ry'Imana uyu munsi tugiye gufatanya ijambo tubona mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 24 tusome umurongo umwe gusa wa 47 haravuga ngo kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye bahereye kuri Yerusalemu Aya ni amagambo Yesu yavuze ari gusezera ku bigishwa be ni amagambo ari mu magambo ya nyuma Yesu yavuze kandi ni amagambo akomeye cyane kuko ni amagambo ameze nk'amagambo umubyeyi avuga iyo ari gusezera ku muryango we ku bana be na magambo ya nyuma avugwa n'umubyeyi Yesu nawe yavuze amagambo mu byukuri asa nkaho ari kubwira abigishwa be ibyo bakwiye kuzirikana cyane bya nyuma abasigiye nibyo yavuze mbere byari byo ariko ahangaha Yesu ashaka rwose ko ibintu arimo kubabwira ahangaha biba ibintu bikomeye cyane biba nk'itegeko kuko yamaze kubabwira ati mugende mubwirize abantu bo mu mahanga yose hanyuma kandi mubigishe mubabwirize bakiri ubutumwa bwiza bakizwe hanyuma kandi nyuma yaho mugende mubigisha kugira ngo basobanukirwe neza ibyo bemeye basobanukirwe neza ibijyanye n'agakiza bamenye neza ibyo binjiyemo kugira ngo babashe kugira impamba ihagije ibafasha mu rugendo bazabatangiye kuko buryo umuntu akijijwe gukizwa ni kimwe ariko noneho urugendo rwo mu gakiza ni ikindi buriya y'abantu bigishwa baramaze gukizwa baba bagira ngo bagire impamba
ibakomeza mu rugendo kandi no kugira ngo bagire ibyo bafashisha abandi bamenye uko bazana abandi kuri Kristo kandi bamenye n'ukuntu bagenda bakomeza abandi no kugenda bakomezanya nabo ubwabo mu rugendo. Uyu munsi rero ijambo duhawe ni ijambo rijyanye no kwihana no kubabarirwa ibyaha. Aya magambo ni amagambo akomeye cyane, si uko Yesu yananiwe kuvuga kwihana gusa ntashyireho kubabarirwa ibyaha. Yabivuze byombi kubera impamvu ngiye kubabwira nonaha. Kwihana abantu benshi mu madini atandukanye burya barihana. Amadini arihanisha kandi abantu bakihana. Ariko noneho kwihana no kubabarirwa ibyaha ni ibintu bibiri bifite ubusobanuro bufitanye isano ariko butari bumwe. Kuko ushobora kwihana kubabarirwa ushobora kwihana ntubabarirwe. Nibyo rero tugiye kuvuga muri aka kanya. Impamvu Yesu yavuze ngo mubwire abantu ubutumwa bwiza bwo kwihana abantu bihane hanyuma kandi banabarirwa ibyaha nibyerekana yuko Yesu yarazi ko hari abantu bazihana mu buryo bwo kwihana nyine ijambo ry'Imana ritubwira cyangwa ritwigisha. Hakaba n'abandi bihana gusa bidafite icyo bimaze nubwo babihanye bwose. Ari na mpamvu Petero ahantu hamwe yavuze ngo nuko mubwiriza abantu ubutumwa bwiza hanyuma bizera Umwami Yesu kugira ngo babashe kubabarirwa ibyaha byabo. Mu yandi magambo ni ukuvuga ko igituma imbabazi ziboneka ni uko umuntu aba yabanje cyangwa se yarabanje kwakira Yesu mu bugingo bwe. Niyo imbabazi zishoboka honyine. Hanze ya Yesu nta mbabazi zihaboneka, ahubwo imbabazi zibonekera muri Yesu honyine. Noneho Yesu abwira abigishwa bati mugende mubwire abantu ubutumwa bwiza bwo kwihana no kubabarirwa ibyaha. Ati ibyo bikwiriye kubwirwa amahanga yose ariko mu izina rya Yesu kandi muhereye i Yerusalemu. Uyu munsi Imana intumwa ijambo risaba abantu kwihana ariko bazi kwihana bari gukora icyo ari cyo bazi ubusobanuro bwabyo. Kwihana bishoboka gusa cyangwa kubabarirwa bishoboka gusa iyo umuntu yihaniye ariko afite Yesu mu bugingo bwe, cyangwa mu yandi magambo kwakira Yesu mu bugingo bwawe kubwo kwizera nibyo guhesha amahirwe yo kubabarirwa igihe wihaniye. Kubabarirwa ibyaha cyangwa imbabazi z'Imana zibonekera mu maraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu rero cyagiye wizeye Umwami Yesu nk'Umwami n'Umukiza, burya amaraso ya Yesu aje muri wowe niyo akubashisha no guhabwa imbabazi igihe cyose uzaba wihaniye. Nuvuga ko kwihana biheshwa n'uko umuntu afite Yesu mu bugingo bwe. Mu yandi magambo abantu bakwiriye kwigishwa kubanza kwakira Yesu mu bugingo bwabo. Kwakira Yesu mu bugingo bwabo bisobanura ngo hagomba kubaho umwanya, hagomba kubaho igihe Yesu aboneka ari umwami w'ubugingo bwawe kandi Yesu akaboneka ari umukiza w'ubugingo bwawe. Kwizera ubundi bisobanura ko Yesu ubashe kumumenya, noneho icyo gihe wabasha kumumenya
ukamusaba imbabazi z'ibyaha byawe byose ariko ukemera n'amaraso yavuye ku musaraba ko yayamenye ku bwawe mu gihe cyose utaramenye agaciro k'amaraso ya Yesu ku bugingo bwawe ibyo uzakora byose nta gaciro bizaba bifite kuko byose bishingiye ku maraso ya Yesu ubwo iyo tuvuga kwizera ni icyarimwe igihe umuntu yihanye ibyaha bye byose uvuze ngo byose kandi ukemera ko Yesu yapfuye ku bwawe mu yandi magambo gukizwa bisobanura ko Yesu ari umwami akaba n'umukiza muri wowe icyarimwe kwihana byerekana yuko umuntu koko abona ko yakosheje ariko amaraso ya Yesu niyo ashimangira niyo ahesha agaciro kwihana bikozwe n'umuntu mu yandi magambo hakwiye kubaho igihe Yesu wemera ko yagupfiriye ko yapfuye kubwa ibyaha byawe none icyo gihe ubyemeye gutyo Yesu aboneka nk'umukiza wawe noneho n'ibyaha ukoze ibisabiye imbabazi zibonekera muri ayo maraso ya Yesu wemera ko yamenetse ku bwawe Yesu yakwiye kuba umwami w'ubugingo bwawe ukwiye kugira igihe wihana ibyaha byawe byose ndabwago byose hanyuma kandi ukemera ko Yesu yapfuye ku bwawe Yesu akabonekera nk'umukiza wawe bwite ubwo amadini natangiye mvugaho mu kanya amadini menshi yigisha ko kwihana ariko agahungira kure cyane ikitwa amaraso ya Yesu ayo madini agahungira kure cyane ikitwa umusaraba wa Yesu ahubwo bagahungira gusa ngo kwihana kwihana bigira agaciro iyo hajemo n'amaraso ya Yesu niho imbabazi ziboneka iyo Imana ikurebeye mu maraso ya Yesu niho imbabazi zibasha kuza kuri wowe uyu munsi rero ndagira ngo ngire inama abantu mwese mumenye yuko mu maraso ya Yesu n'imbabazi zibonekera honyine niyo mpamvu Petero yavuze ngo mubwireze abantu ubutumwa bwiza abantu bizere Yesu kugira ngo babashe kubabarirwa ibyaha ntabwo abantu babasha kubabarirwa ibyaha bidakorewe muri Yesu kuko muri Yesu iryo zina Yesu niko twahawe munsi y'ijuru tubasha gukirizwa muri ryonyine nuvuga ngo byose bikorerwa muri Yesu kwihana bikorerwa muri Yesu hanyuma muri Yesu abantu dushyira mu ibyiringiro byacu byose n'imbabazi dutegereje ku Mana tuzitegereze muri Yesu Yesu abanza aboneka mu bugingo bwacu tubanza twakira Yesu mu bugingo bwacu kugira ngo tubashe kubona uko tubasha kuvugana n'Imana yacu tuyisaba imbabazi cyangwa se Imana Data itangira imbabazi zayo muri Yesu Kristo umwana we kuko Yesu niwe muhuza w'isi n'ijuru Yesu niwe muhuza wacu na Data wa twese Yesu niwe wenyine muyoboro dufite tubasha kubonera mu ibyiza dutegereje ku Mana byose tujye gusenga Imana ese urumva ufite Yesu mu bugingo bwawe Imana ishimwe niba umufite mu bugingo bwawe niba utamufite uyu mwanya vuga uti mwami Yesu numvise ijambo ryawe numvise yuko imbabazi zibonekera muri wowe Yesu numvise yuko kwabarirwa ibyaha bikorerwa muri Yesu n'ubundi cyangwa se imbabazi zibonekera muri Yesu none ndakwinginze ndajya ngasaba imbabazi ariko ntitaye kuri Yesu ndajyaga nihana ibyaha ariko ntitaye kuri Yesu ariko none menye yuko kwihana no kubabarirwa ibyaha bitunganira muri Yesu honyine none mwami Yesu mwakiriye mu bugingo bwanjye numara kumwakira mu bugingo bwawe umwemereye wemeye ko Yesu yinjira kuko ari kuvuga ngo Yesu ari kuvuga ngo mpagaze ku rugi ndakomanga ngo umuntu yumva ijwi ryanjye agakingura nzinjiriwe
none ubwo wumvise Yesu akomanga uyu mwanya kingura urugi kugira ngo Yesu yinjire mu bugingo bwawe none ujye usaba imbabazi uzihabwe kuko niho zibonekera gusa wenyine muri Yesu kandi icyo nabwira abantu nanone icy'ingenzi si no kwihana ahubwo ni ukwirinda ibyaha aho kugira ngo ibyago ukabigwamo ihane ariko kwihana no kwabarirwa ibyaha bikorerwa muri Yesu cyangwa se kwabarirwa bikorerwa muri Yesu kwabarirwa bibonekera amaraso ya Yesu niho hari ibanga muri Yesu honyine niho hari ibanga ryo kwabarirwa ibyaha bantu mwese turabatangarije imbabazi zibonekera muri Yesu kwabarirwa ibyaha bibonekera muri Yesu niho hari ibanga honyine muri Yesu niho dukwiye gushakira ibisubizo byacu muri Yesu honyine Yesu wenyine Yesu ni byose muri Yesu honyine niho tubonera bitegereje byose biva ku mana data tugire gusenga Imana Imana idufashe abakosheje uyu mwanya mwihane kandi mwihane muzi ko mufite Yesu umugingo bwanyu kugira ngo mubabarirwe ibyaha hanyuma adafite Yesu umugingo bwabo uyu mwanya bakire Yesu kugira ngo bace kubona imbabazi ku byaha byose kuko muri Yesu honyine niho habonekera imbabazi z'Imana Mwami Yesu wakoze kubwira ijambo ryawe ndakwiza kugira ngo urishorere kandi wigisha abantu ukurusha uko bye mbivuze maze bamenye ko muri wowe honyine Yesu ari imbabazi zibonekera kugira ngo muri wowe Yesu wenyine abantu bose ari bahungira babone imbabazi z'Imana byambaje mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti ya Katkuzu zanasi.